uyu muhungu wa Habyarimana yitwa Jean-Luc Habyarimana, ni umuhungu wa Habyarimana Juvenal wahoze ayobora igihugu cy'u Rwanda. Uyu muhungu byagiye bivugwa ndetse n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda aheruka kubigarukaho avuga yuko uyu muhungu yamaze kwinjira mu barwanyi ba FDLR cyangwa se mu mutwe wa FDLR, ndetse binavugwa ko mu ntangiriro z'uku kwezi kwa mbere 2026 bazaba bateraniye Kinshasa hamwe na Perezida Felix Tshisekedi mu nama izaba igamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Mbere gato yuko nije muri iyi nkuru nyirizina, reka mbanze basubizima gato mbumvishe aya magambo y'umukuru w'igihugu avuga kuri Jean-Luc Habyarimana. Perezida Kagame yerekanye ubufatanye bw'umuryango wa Habyarimana na Felix Tshisekedi mu gushyigikira FDLR. Ayo ni amagambo tugiye kugarukaho umukuru w'igihugu cy'u Rwanda avugaga ku bufatanye bw'umuryango bw'umukuru w'uwahoze ari umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'umukuru w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, igihugu kimaze iminsi kirebana y'ingwe n'igihugu cy'u Rwanda, aho Perezida Felix Tshisekedi atanatinye no kuvuga yuko yashoza intambara mu buryo bweruye ku gihugu cy'u Rwanda, ubwo yavugaga ko abasirikare be bashobora guhagarara i Goma bakarasa ku butaka bw'u Rwanda. Ako gace ariko yavugaga icyo gihe, uyu munsi wa none nta nubwo afite ububasha bwo kukagenzura. Aho ngaho yavugaga ko ingabo ze zishobora guhagarara zikarasa ku butaka bw'u Rwanda, ntashobora kuhagenzura kuko hagenzurwa n'umutwe wa M23 usanzwe urwanya ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi. Amagambo rero uyu mwana wa Juvenal Habyarimana bivuga ko ashobora kuba mu gihugu cy'Ubufaransa yavuze ko bakwinjira muri uyu mutwe wa FDLR hanyuma bakazagenda bagaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda, cyangwa se bagashaka uburyo bavanaho ubutegetsi bw'u Rwanda buriho. Ni ingingo twavuga ko na perezida w'igihugu cy'u Burundi ashyigikiye, yitwa Evariste Ndayishimiye, kuko n'ubundi ingabo ze zisanzwe zifatanya n'umutwe wa FDLR rw'amutetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Binavugwa ko ubwo M23 yatsindaga ihuriro ry'ingabo rya leta ya RDC harimo FARDC, FDNB n'uko ingabo z'igihugu cy'u Burundi, hakabamo Wazalendo ndetse na FDLR. Bivuga ko hari aba FDLR bahungiye ku butaka bw'u Burundi bahabwa icumbi n'iki gihugu cy'u Burundi. Amagambo rero Jean-Luc Habyarimana yagarutseho ndaje ndagaruka, ariko nagiraga mbanze mbumvishe ibyo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yavuze kuri Jean-Luc Habyarimana. Mu by'ukuri usesenguye cyangwa se ukabasha kubyumva neza, ubona ko ni umugambi umaze igihe kitari gito utegurwa wo kugira nabi igihugu cy'u Rwanda. U Rwanda ruti musenye FDLR burundu, natwe tuvane iki ingamba z'ubwirinzi. Ni ingingo yagiye inagarukaho n'amasezerano yasinyiwe i Washington DC ku itariki ya 4 na Perezida Paul Kagame ndetse na Perezida Felix Tshisekedi. Paul Kagame yatangaje ko umuryango wa Juvenal Habyarimana wayoboye u Rwanda kuva mu mwaka wa 1973 kugeza muri Mata umwaka wa 1994 wifatanya n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gushyigikira umutwe w'iterabwoba wa FDLR. Mu mpera z'ukwezi gushize ibinyamakuru byatangaje ko Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo wa RDC ashaka kwifatanya n'abanyarwanda barwanya leta y'u Rwanda barimo abo umuryango wa Habyarimana mu kuvugurura FDLR. Ikigamijwe mu kuvugurura FDLR ni ukugira ngo izagire ubushobozi bwo gukuraho leta y'u Rwanda. Ni umugambi uhura n'amagambo Perezida Felix Tshisekedi yavuze mu mpera za 2023 ubwo yarahiriraga gutera u Rwanda ifatanyije n'abanyarwanda bashaka impinduka. Aya makuru ahamya ko mu mavugurura ya FDLR umuhungu wa Habyarimana witwa Jean-Luc ari we uzayibera umuyobozi mukuru, kandi ko izabigizwe n'abandi banyamuryango barimo abo mu ihuriro rya RNC Rwanda National Congress ryashinzwe na Kayumba Nyamwasa yahoze ari umusirikare ukomeye mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda wagiye uhabwa n'imyanya itandukanye, abajenosideri ndetse n'abiyise guverinoma iri mu buhungiro bayobowe na Padiri Thomas Nahimana. Kuvugurura FDLR byiyongera ku bufasha isanzwe ihabwa na leta ya RDC, kuko imaze igihe kinini cyane yifatanya n'ingabo z'iki gihugu kikayiha intwaro, amafaranga, ibiribwa n'imyitozo ya gisirikare. Mbibutsa ko abagabo babiri mvuze hejuru harimo Padiri Nahimana, hakabamo ndetse na General Kayumba Nyamwasa bari ku rutonde rw'ibyihebe cyangwa se rw'abantu batera inkunga imitwe y'iterabwoba irwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Urutonde ruretse gushyirwa hanze na guverinoma y'u Rwanda mu minsi yatambutse, ariko kandi
Mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye hari ku itariki 27 Ugushyingo 2025, Perezida Kagame yatangaje ko leta y'u Rwanda imaze igihe imenye ko umuhungu wa Habyarimana n'abandi bari mu buhungiro i Burayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakorana na FDLR bakayitera inkunga. Ati mu bihe bya vuba imyaka cyangwa se amezi, umwe mu bahungu ba Habyarimana na bamwe mu bahunze baba i Burayi no muri Amerika bari muri gahunda ya FDLR kandi bayishakira abarwanyi, bayiha amafaranga, bashyigikiwe na Perezida wa RDC ubwe Felix Tshisekedi. Hanyuma rero uyu mutwe wa FDLR usanzwe urwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda ukaba umaze imyaka myinshi ukora muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Binavuga ko umwaka utaha ushobora kuza uyoborwa n'uyu muhungu wa Habyarimana witwa Jean-Luc Habyarimana, waba urimo kwitegura kugaba ibitero bisa nk'ibyiterabwoba ku butaka bw'u Rwanda, ariko nyuma yo kubona ko iyi migambi yavumbuwe yatangiye kubyikuraho, ahubwo ibigereka ku Rwanda kimwe n'ubwicanyi imaze iminsi rero ikora muri Walikare. Amakuru yizewe agera kuri kimwe mu bitangazamakuru bikorera mu gihugu cy'u Rwanda cyitwa Bwiza avuga ko umutwe wa FDLR uteganya kugaba ibitero mu Rwanda byo guturitsa ibisasu hirya no hino mu gihugu, cyane cyane ahateranira abantu benshi, mu rwego rwo guhungabanya umutekano no gutera ubwoba abashyitsi basura ibihugu basanzwe rero hanini bakururwa n'umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Ayo makuru akomeza avuga ko ndetse benshi mu bantu ba FDLR umutwe leta y'u Rwanda yemeza ko washinzwe n'abakoze jenoside yakorewe Abatutsi bamaze iminsi bafatwa bitegura ibyo bitero ku butaka bw'u Rwanda, akaba ari nabo rero batanze amakuru. Nyuma yo kubona ko iyi migambi yavumbuwe, FDLR ntabwo yaryumyeho, ahubwo yahise yihutira kuyobya uburari mu itangazo ryashyizweho umukono na Kirengoma, umuvugizi w'uyu mutwe wa 23 wa FDLR, tariki ya 17 Ukuboza 2025. Uyu mutwe mu itangazo ryawo wamenyesheje urw'u Burundi, RDC na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko u Rwanda rurimo rwitegura kwigabaho ibitero hanyuma bikagerekwa kuri FDLR. Yavuze ko ibyo bigamije guhindanya isura ya FDLR isanzwe itari nziza no gutanga impamvu ingabo z'u Rwanda ziri mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. FDLR yemera ko abazagaba ibitero ari bamwe mu bantu bayo, ivuga ko ariko bitandukanyije nayo nyuma yo kubeshywa no kwizezwa kuzacyurwa umutekano no kwizezwa imyanya myiza igihe bazaba bari mu gihugu cy'u Rwanda. Itangazo rikomeza rivuga ko ndetse abo bantu ari nabo bari inyuma y'ibitero biherutse kugabwa muri teritwari ya Walikare byageretswe kuri FDLR. Iki ngo ni icyiciro cya mbere kandi cya kabiri ngo kizabera ku butaka bw'u Rwanda. Uyu mutwe ukomeza uvuga ko ugitegereje gutaha mu Rwanda binyuze mu biganiro by'amahoro hagati y'Abanyarwanda kandi udateganya gutera Kongo cyangwa se ikindi gihugu icyo ari cyo cyose. FDLR itangaje ibi nyuma y'uko imaze igihe igenda icibwa intege n'ibitero bya AFC 23 mu bice yagenzuraga bitandukanye muri Kivu y'Amajyaruguru, nubwo ugifite ibirindiro bikomeye cyane muri Rucu ndetse na Walikare, aho uherutse kugaragariza ubugome n'uburakari budasanzwe, yica abaturage ndetse kandi twika n'umudugudu wose. Itangazo rya FDLR riri mu rurimi rw'igifaransa, communiqué de presse, aho bagira ati le Front démocratique de libération du Rwanda FDLR porté à la connaissance du gouvernement de la République démocratique du Congo, du gouvernement du Burundi, du gouvernement des États-Unis d'Amérique, que Kigali préparait une série d'attaques sur son propre territoire destinées à être imputées au FDLR. Muri bindi byinshi bikubiye muri aya magambo twagiye tubabwira. Rero yitwa FDLR. Mbibuza ko FDLR byavuzwe ko umuhungu wa Habyarimana yitwa Jean-Luc Habyarimana ariyo azaba ayoboye umugambi muremure cyane bafatanyije na Perezida Felix Tshisekedi wo kuzagenda bagaba ibitero ku Rwanda cyangwa se guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Perezida Paul Kagame yatangaje ko aba Banyarwanda bagira inzinduko nyinshi i Kinshasa mu mukuru wa RDC muri leta, kandi ko leta y'u Rwanda yakurikiranye ibikorwa byabo. Ati bahawe ubushobozi kugira ngo babigiremo uruhare hamwe n'ababaye abayobozi muri guverinoma bahunze mu myaka 20 ishize, nanone kubera gukora na FDLR cyangwa se ibindi bikorwa bituma guverinoma idakomeza ibikorwa. Umukuru w'igihugu yagaragaje ko ibi bifitanye isano n'uburyo bamwe mu bayobozi b'i Burayi
abo mu muryango wa Habyarimana n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane bakingira ikibaba iyi FDLR. Atariko ukumva abantu bavuga ngo FDLR ni abantu bangahe, iyo twinubira FDLR abajenosideri nta nubwo tubikorera mu muhezo. Ati bongererwa imbaraga n'ubufatanye bagirana na leta yo Kinshasa cyangwa se bamwe mu bayobozi b'i Burayi bayikerensa mu buryo bweruye. Mu kwezi kwa gatandatu 2025 FDLR yarigizwe n'abarwanyi bari hagati y'ibihumbi 7 n'ibihumbi 10 mu rwego rwa gisirikare bayobowe na General Pacifique Ntahunguka uzwi ku izina rya General Omega, mu rwego rwa politike bayobowe na General Byiringiro Victor. Urwego rw'u Rwanda rushinzwe ubutasi ku mari FIC rwatangaje ko kugeza tariki ya 14 Ukwakira 2025 General Omega na Lieutenant General Byiringiro Victor babaga muri teritwari ya Walikale mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Ayo ni amagambo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yavuze kuri umuhungu Jean-Luc Habyarimana ndetse n'umuryango wa Habyarimana muri rusange ku bufatanye ufitanye na leta ya Kongo. Hanyuma tukiri kuri Jean-Luc Habyarimana babwire ko Ministre Bizimana yatamaje umuhungu wa Habyarimana n'uwazigira nyirazo basigiriza amazina y'ababyeyi babo. Minisitiri w'ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Bizimana Jean Damascene yanyomoje umuhungu wa Juvenal Habyarimana wahoze ari perezida w'u Rwanda Habyarimana Jean-Luc na mubyara we Antoine Mukiza zigira nyirazo, umuhungu wa Protais zigira nyirazo, bageragezaga uko bashoboye kose ngo bahishire uruhare rw'ababyeyi mu mateka yaganishije u Rwanda kuri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Byatangiye ku itariki ya 2 Nyakanga mu kwezi kwa karindwi 2025 ubwo Habyarimana Jean-Luc yashyiraga ubutumwa kuri X yahoze ari Twitter bugaragaza ko nubwo imyaka 63 ishize u Rwanda ruhawe ubwigenge ngo rukirangwa n'ibibazo birimo kutubahiriza ubutabera, igitugu ndetse n'ibindi. Minisitiri Bizimana nawe yahise amusubiza amwereka ko bishobotse ko umuntu yagaragaza urutonde rw'ibyangijwe na se Habyarimana Juvenal na nyina Agathe Kanzige atabasha kubirondora byose. Ati kuba u Rwanda rukiriho kuva muri Nyakanga mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane byagizwe muri na FPR Inkotanyi yahagaritse jenoside yakorewe abatutsi yo kubaka igihugu cyari cyaroretswe n'ubutegetsi bwa MRND na Hutu Power yari yarashinzwe na so Habyarimana Juvenal. Minisitiri Dr Bizimana kandi yerekanye uburyo ayo mahano yakorwaga na Habyarimana ku mategeko y'umugore we binyuze mu muryango wari warahawe izina rya L'Écran de Madame. Anerekana bimwe muri byinshi byakozwe nabo boretse u Rwanda kuva mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane jenoside yakorewe abatutsi rero ishyirwa mu bikorwa. Minisitiri Bizimana amaze gusubiza uyu muhungu wa Habyarimana Antoine Mukiza zigira nyirazo akaba umuhungu wa Protais zigira nyirazo, uyu nawe akaba umusaza wa Agathe Kanziga, yaje guhakana ibyo Minisitiri Bizimana yavuze mu nyandiko ishimagiza se nyirarume ndetse na nyirasenge. Yifashishije ibimenyetso bifatika, Minisitiri Bizimana usubije Antoine Mukiza zigira nyirazo agaragaza ubwicanyi na politike ishingiye ku ngengabitekerezo ya jenoside byakozwe n'abo babyeyi babo. Ati gusubiza ibinyoma byawe birengera ubwicanyi na politiki ishingiye kuri jenoside byakozwe na so Protais zigira nyirazo, nyogosenge Agathe Kanziga n'umugabo we Juvenal Habyarimana ni ibintu binyoroheye cyane. Minisitiri Dr Bizimana yibanze ku kibazo cy'impunzi z'abatutsi zakuwe mu gihugu ndetse no mu byabo kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda zikiyemeza gutaha ku mbaraga, yerekana ko arizo mpunzi za mbere muri Afurika zari zimaze imyaka myinshi cyane mu buhungiro. Yibukije uburyo kuva ku butegetsi bwa Kayibanda hashyizweho itegeko teka ryo ku itariki 23 Gashyantare mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatandatu rikumira impunzi ku gihugu no ku mitungo yazo. Ati Parmehutu yabyitaga ngo hunga hora, mu gifaransa byari politique de trois mu busabe bwigizankana Antoine Mukiza zigira nyirazo yasabye Minisitiri Dr Bizimana kugaragaza byibuze inyandiko imwe yerekana ko Habyarimana yimye pasiporo abatutsi bifuzaga kujya mu mahanga. Minisitiri Dr Bizimana atazuyaje yahereye ku nyandiko yanditswe na Lieutenant Colonel Habyarimana Juvenal wari Minisitiri w'Ingabo, yari ifite nimero y'146 agakoni 114 agakoni 123 yo ku itariki 23 Werurwe mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu n'umunani.
ati ni amabwiriza Lieutenant Colonel Habyarimana yandikiye urwego rwari rushinzwe abinjira n'abasohoka arabuza guha pasiporo padiri w'umututsi wa diyoseze ya Nyundo Kayiranga Prudence. Ni ibaruwa yari yanditswe mu magambo agira ati uwo mupadiri ntakwiye pasiporo kuko ababyeyi be ari impunzi mu mahanga, kuko kandi uwo mupadiri aramutse agiye i Bukavu abatutsi bize kurushaho kugira ingufu zo kurwanya u Rwanda. Minisitiri Dr Bizimana yakomeje agira ati ngaho da, ati kuba gusa padiri w'umututsi yari afite umuryango we mu mahanga yifuzaga gusura byari icyaha. Minisitiri Dr Bizimana yakomeje yereka uyu muhungu wa Proteze Nyirazo ibyabaye mu mwaka w'1975. Yerekanye ko Habyarimana yashyizeho komisiyo yise Groupe de Reflexion igizwe na Lieutenant Colonel Kanyarengwe, Nsekarije na Major Buregeya, igamije kwiga uko leta yabana n'abatutsi. Icyo gihe bamukoreye raporo igira iti coup d'etat ikimara kuba tariki ya 5 Nyakanga mwaka w'1973, umututsi yahise yubura umutwe yibwira ko igihe cye kigeze cyo kwihorera kuri Gahutu, ndetse nyuma bakazamuhirika bakamusimbura. Iyo raporo yakomeje ivuga ko Gatutsi amaze kubona ko ibyo bidashoboka atangira gusenya Gahutu. Bene wabo ngo bari mu mahanga bagarutse mu Rwanda bongera kwaka umutungo wabo bari barasize. Uko gusaba imitungo yabo kw'abatutsi byarakaje abahutu. Minisitiri Bizimana ati ngaho da, abatutsi barazira ko bahunze bagaruka mu gihugu cyabo bagasaba imitungo yabo, ibyo gusa ni icyaha. Yakomereje ku byabaye mu Kwakira mwaka w'1982 ubwo Uganda yari iyobowe na Milton Obote yirukanaga impunzi z'Abanyarwanda. Yibukije uburyo icyo gihe impunzi zageze mu Rwanda ubutegetsi bwariho burazitoteza. Habyarimana ategeka ko ba prefe kuzikumira ko zatura iwabo, azizitirira mu nkambi ya Kibondo Nasho, bapfirayo ari benshi cyane. Nyuma rero y'ukwezi yarabirukanye abasubiza Uganda. Yavuze ko bari 45, nyamara bararengaga 150. Muri izo mpunzi zirukanywe harimo General Ted James Kabarebe. Minisitiri Bizimana yibukije uburyo ku itariki ya 19 Ugushyingo mwaka w'1982 Habyarimana ari mu Bubiligi yahaye ikiganiro abanyeshuri b'Abanyarwanda bigagayo. Mu mbwirwaruhame ye ashimangira ibyo kwirukana Abanyarwanda bita Abanya-Uganda. Icyo gihe Habyarimana yagize ati twagiye tubona abantu baza kuva ku itariki ya 2 Ukwakira bavuye i Bugande bagenda biyongera kugera ubwo hazaga 5,000 ku munsi. Ubu rero harabageze ku 45. Turabwira guverinoma ya Uganda duti mugomba kubasubiza mu byabo kuko ari Abagande. Habyarimana yabwiye Uganda ko niba ibishoboye yareba ahandi ishyira abo Banyarwanda yitaga Abanya-Uganda, kuko mu Rwanda tutabona aho tuzishyira. Yakomeje agira ati ngiyo imigambi leta ifite, icyo u Rwanda rwifuza nuko impunzi ziri mu mahanga zafata ubutaka zigahinga, zashaka akazi zigakora, zashaka undi mwuga ushobora kuzitunga aho ziri, kuko mu Rwanda tutabona aho tuzishyira. Ngicyo igitekerezo cya guverinoma y'u Rwanda yari iyobowe na Habyarimana. Ngicyo igitekerezo cyanjye. Ufite amaso ashaka kureba yarabibonye, ufite amatwi yarabyumvise. Rero nibyo bakomeza kujya bagarukaho muri rusange. Hanyuma Minisitiri Bizimana akimara kugaragaza imbwirwaruhame ya Habyarimana, yabajije Habyarimana Jean-Luc na mubyara we Antoine Mukiza Zigira Nyirazo ati murumva ubugome bwa Habyarimana, none ngo ntiyahohoteye impunzi z'abatutsi, mureke ubushinyaguzi, ubu twebwe ducyura na FDLR. Ati muzabaze Strato Musoni wari umuyobozi wayo wavuye mu Bugande. Ati muzabaze Major Ntuyahaga wavuye mu Bubiligi n'abandi benshi cyane bari i Rwanda. Minisitiri Dr Bizimana ntabwo yagarukiye aho, ahubwo yakomeje yerekana uburyo ku itariki 26 Nyakanga mwaka w'1986 komite nyobozi ya MRND yari urwego rukuru rw'ishyaka rya Habyarimana yafashe icyemezo ndakuka ko u Rwanda rudafite ubushobozi bwo gucyura no kwakira impunzi zarwo. Yagaragaje inyandiko y'iyi komite yagiraga iti u Rwanda ntirwakwirarira ngo rwiyemeze kubona abandi Banyarwanda bakwiyongera bitewe n'itahuka ry'impunzi za kivunge, maze yerekana uburyo umugambi wo gukumira abatutsi gutaha wari waranogejwe. Ati ngibyo mwa basore mwe nzakomeza mbahugure. Ni kenshi abana babakomotse ku bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi bakunze kugaragara bakura icyasha ku babyeyi babo cyangwa se bene wabo, bakabikora mu mvugo zipfobya zigahakana jenoside, icyakora bakanyomozwa n'ibimenyetso bifatika.
ndetse n'uyu munsi wa none n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abandi batandukanye bakomeza kuvuga ngo mukomeze muhangane n'abo bantu bashaka gupfobya jenoside no guhakana jenoside cyangwa se no kugoreka amateka ya nyayo y'ukuri kw'ibyabaye mu gihugu cy'u Rwanda, kandi ni nako biri koko. Reka duhindure ingingo mu yandi makuru mbabwire ko ubwo Perezida Paul Kagame yavugaga ko umuryango wa Habyarimana ukorana bya hafi na Perezida Felix Tshisekedi, umuhungu witwa Léon Habyarimana nawe ni umuhungu wa Habyarimana birumvikana w'igihugu gihugu cy'u Rwanda, akaba yaravuze ati nta kibazo abona mu kuba umuryango wabo wavugana na Felix Tshisekedi. Uyu muhungu wahoze ari Perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana abwiye BBC ko nta kibazo kirimo, habaye hari uwo muryango wabo wavuganye na Perezida Habyarimana, wavugana na Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yarashinje uwo muryango kuba mu mugambi wo kugirira nabi ubutegetsi bw'u Rwanda. Mu kiganiro n'abanyamakuru kwa kane atamuvuze mu izina, Perezida Kagame yashinje umwe mu bahungu ba Habyarimana n'abantu barimo n'abahoze ari abategetsi muri leta y'u Rwanda iriho ubu kuba umugambi bahuriyeho n'umutwe w'inyeshyamba wa FDLR urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ukorera mu burasirazuba bwa RDC. Mu kiganiro kuri telefone na BBC News gahuzamiryango, Léon Habyarimana umwe mu bahungu bahoze ari Perezida Habyarimana ntiyakaye cyangwa ngo yemeze ko hari uwo mu muryango wabo wavuganye na Perezida wa RDC Felix Tshisekedi. Léon Habyarimana ntiyavuze ko mu bo umuryango wabo wavuganye nabo harimo na FDLR. Yagize ati tuvugana n'abantu benshi, twavugana na Perezida Felix Tshisekedi cyangwa se tutavugana nawe, ndumva byo nta kibazo kirimo, nta nubwo ari ibintu umuntu yakwirirwa atindaho. Abajijwe kubisobanura neza yagize ati ikintu jewe nakwemeza nuko abantu abari bo bose tuvugana ku byerekeye u Rwanda, tuvugana nabo turi gushakira ubumwe bw'abanyarwanda, turi gushakira amahoro abanyarwanda bose, kandi turi gushakira ubutabera abanyarwanda bose. Muri icyo kiganiro n'abanyamakuru, Perezida Kagame yavuze ku muryango wa Habyarimana ubwo yasubizaga ikibazo cy'umunyamakuru w'ikinyamakuru La Croix cyo mu Bufaransa. Uwo munyamakuru yabajije Kagame icyo atekereza ukuba dosiye iregwamo Agathe Kanziga umupfakazi wari Perezida Habyarimana bishoboka cyane ko iteshwa agaciro mu nkiko zo mu Faransa n'isano cyangwa se ijambo uwo muryango nk'uko uwo munyamakuru La Croix yabivuze ushobora kuba ugifitiye kuri FDLR binyuze muri Kinshasa. Kagame yavuze ko bifitanye isano harimo no kugabanya isura mbi nyayo ya FDLR. Yagize ati mu gihe cya vuba ahangaha gishize mu mezi ashize turabizi ko umuhungu umwe mu bahungu ba Habyarimana hamwe na bamwe mu bantu bahunze bavuye hano hagati aho baba i Burayi muri Amerika bakora muri uyu mugambi wa FDLR, ndetse bashatswe n'abahabwa amafaranga ndetse bakomeje gushinga ibintu binyuranye bayobowe na Perezida wa RDC we ubwe. Turakurikira tubona rero inzinduko nyinshi bagirira muri leta ya RDC Kinshasa, ndetse dukurikira ibikorwa byashobozwa kujyamo. Ati barimo rero n'abahoze ari abategetsi muri leta y'u Rwanda bahunze mu myaka 20 ishize. Rero ibintu atushobora kubihuza, ubona FDLR ishirwa n'abategetsi bamwe i Burayi n'ahandi, nuko ukabona umuryango wa Habyarimana abantu bagize uruhare mu byabaye by'amahano nk'umugore we, ati bari mu nkiko dosiye igafatwa uko ibyo bihugu bikomeye cyane bibigenye. Nacyo FDLR na leta ya Kinshasa bahise rero batangaza kuri ibi byashinjwe na Perezida Kagame. Umucamanza bw'u Rwanda bushinja Agathe Kanziga ko we n'abari bakomeye mu gisirikare na politike bari bari hafi y'umuryango wa Perezida Habyarimana mu kiswa kazo aribo bari inyuma y'umugambi wa jenoside yabaye mu Rwanda mu mwaka wa 1994. Agathe Kanziga yakomeje kubihakana. Muri Gicurasi mu kwezi kwa gatanu umwaka, abacamanza mu Faransa bafashe umwanzuro nyuma ajuriwe n'uruhande rumushinja wo gushyira iherezo ku maperereza ya Kanziga y'imyaka 82, bavuga ko agaragara atari nk'uwakoze jenoside ahubwo neza nk'uwahotewe kubera igikorwa cy'iterabwoba cyakura umugabo we ubwo indege yarimo yanurwaga yitegura kugwa ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali mu ijoro ryo kuwa gatatu tariki ya 6 Mata umwaka wa 1994. Ihanurwa ry'iyo ndege rero ryahitanye abari bayirimo bose bari hafi ya Habyarimana ndetse n'uwari Perezida w'u Burundi Cyprien Ntaryamira. Rifatwa henshi nk'imbarutso ya jenoside yiciwemo abatutsi n'abahutu bari bashyigikiye ubwicanyi. Mu kiganiro n'abanyamakuru, Kagame yongeye ati ubundi ukumva abantu babaza bati FDLR igizwe n'abantu bangahe? Iyo twinubira FDLR abajenosideri mu by'ukuri si no kubinubira ukwabo bonyine, bongererwa imbaraga bashobozwa kandi gukora kubera gukorana n'urugero na leta ya Kinshasa cyangwa se abategetsi bamwe b'Iburayi batuma rero ibi biba, ubundi amaherezo bakabipfobya ku mugaragaro. Umubano w'u Rwanda na RDC wabaye mu by'umwihariko kuva mu mpera z'umwaka 2021 ubwo intambara yongeraga kandi kubura hagati y'ingabo za leta ya RDC n'umutwe w'inyeshyamba wa 23 uyirwanya. Leta y'u Rwanda ihakana ko rwohereje
ingabo ibihumbi muri RDC gufasha umutwe wa M23 nk'uko bivugwa na leta ya Kinshasa, na ONU ikavuga ko yafashe ingamba z'ubwirinzi. Mu gihe cyashize Kinshasa yavuze ko nta gahunda leta iriho yo gukorana na FDLR, ndetse ihurira ko umusirikare wa FARDC uzafatwa akorana nayo azabihanirwa, isaba abagize uwo mutwe wo gushyira intwaro hasi. Guhera mu kwezi gushize FARDC yatangiye gufatanya na MONUSCO ibikorwa byo gushishikariza abo mutwe wa FDLR gushyira intwaro hasi no kwishyikiriza bagacyurwa mu Rwanda. Amerika nayo ikomeje kuyobora gahunda y'amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda na RDC agamije kurangiza intambara yo mu burasirazuba bwa RDC imaze imyaka hafi 30 ihagarara ikongera ikubura. Leo Habyarimana avuga ko umuryango wabo umuntu uvugana n'abantu benshi cyane ari gushaka ukuri ku byabaye ku mubyeyi wacu, ati kuko ari byo byateje ikibazo mu Rwanda kandi akaba ari nabyo abantu bari kugenderaho kandi ari nacyo kintu cya ngombwa kigomba kuzana amahoro mu karere. Yagize ati nabo muri icyo gihugu cyo muri Kongo umuntu ashobora kuvugana nabo kuko ari impunzi, umuntu aba aganira nabo kuko dushakira ubutabera abanyarwanda bose. naho kuvugana nawe, ati Felix Tshisekedi rwose umuntu abonye uburyo yavugana nawe, ariko je ati ndi kuvuga ku giti cyanjye, umuntu abonye uburyo yavugana nawe hari igisubizo yatanga, umuntu yavugana nawe ndumva nta kibazo kirimo. Uwo ni Leo Habyarimana. Karibu mbashimire mbifuriza